Turi kumwe hano muhagarariye abandi benshi, babyeyi, batumirwa batandukanye, mwaje kwitabira uno muhango wo gutangaza ku mugaragaro ibyavuye mu bizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye, tubahaye ikaze. Ndagira rero ngo ntatinze mbagezeho umusaruro w'ibizamini bya leta bisoza amashuri yisumbuye, mbabwira ko uyu mwaka twari dufite abakandida bose muri rusange biyandikishije gukora ibi bizamini bya leta 106,418. Muri abo banyeshuri 418, muri abo banyeshuri biyandikishije gukora ibizamini bya leta, 106,079 nibo babashije gukora ibizamini. Hanyuma muri abo muri rusange, ufasha abanyeshuri bose bakoze ibizamini bya leta mu byiciro bitandukanye, ndibuze kubigarukaho nyuma, nuko 89.1% babashije gutsinda, babashije kugera ku gipimo ngenderwaho aricyo cy'amanota 50%. Muri abo banyeshuri rero, urebye abanyeshuri b'abakobwa bose bakoze ikizamini cya leta, 85.5 muri bo baratsinze. Noneho urebye abahungu bose bakoze ikizamini cya leta, 93.5 baratsinze. Tugiye rero uko byifashe mu turere dutandukanye, aha ndagira ngo mbabwire ko iyi mibare uko twayibaze ni ugufata abanyeshuri bose bo mu karere runaka barangije umwaka wa gatandatu, baba biga uburezi rusange, tekinike, imyuga n'ubumenyingiro, cyangwa se amasomo mbonezamwuga, bose tubafashe mu karere runaka, ababashije gutsinda ni bangahe? Nk'uko rero mubibona, murabona ko Kayonza, Kirehe, Rulindo na Ngoma ndetse na Nyamasheke ni uturere twakoze neza cyane. Hanyuma hakaza n'utundi turere nubwo twaje inyuma ku rutonde, ariko murabona ko naho ntabwo byifashe nabi cyane, nubwo mu by'ukuri imitsindire iramutse yiyongereye byagenda neza. Murareba nka Kamonyi, Nyarugenge na Gatsibo ni hejuru ya 80%. Imitsindire naho mu by'ukuri ntabwo imeze nabi cyane. Reka rero tujye muri buri cyiciro, dutangirane n'abanyeshuri barangije mu burezi rusange, aho abari biyandikishije bari abakandida 61,942. Muri bo 51,667 baratsinze, bikaba bingana na 83.8%. Noneho wareba abahungu bose bakoze ikizamini, 89.8% muri bo baratsinze. Hanyuma abakobwa bose bakoze ikizamini mu burezi rusange, 79.8 baratsinze. Aha rero twagira ngo tugaragaze uko tugereranije n'umwaka ushize, ese imitsindire yifashe ite? Uko mubibona, ndagira ngo wenda twibande kuri biriya bice bibiri uko mubireba. Hari ikiri mu ibara ry'icyatsi n'ikindi kiri mu ibara ry'umweru. Urebye imibare, abanyeshuri kuva hagati ya 0 na 50 yagiye igabanuka. Ni ukuvuga abanyeshuri bagira amanota makeya, mu by'ukuri usanga baragiye bagabanuka, bivuga ngo bagiye bajya mu cyiciro cyo hejuru. Aha wenda natanga nk'urugero rumwe gusa, nk'abanyeshuri umwaka ushize bagize hagati ya 30 na 40 bari 5,463, ariko uyu mwaka baragabanutse, baba 1,785. Ariko wajya mu kindi cyiciro, hari ibara ry'icyatsi ndetse ari naho dufatira abatsinze, urabona ko imibare mu by'ukuri yagiye yiyongera. Tugiye rero mu byigwa abanyeshuri byo biga, Aba barangije mu burezi rusange, mu by'ukuri urebye impuzamasomo bari bafite, wazibumbira mu byiciro bitatu, aribyo siyanse, ubumenyamuntu ndetse n'indimi. Mukaba mubona ko abiga ubumenyamuntu ari bo batsinze ku kigero cyo hejuru, kuko abanyeshuri bose bigaga muri icyo cyiciro batsinze ku kigero cya 90.78, hanyuma abiga siyanse batsinda ku kigero cya 81.45, abiga indimi batsinda kuri 86%. Tugiye mu mashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyingiro, uyu mwaka abakandida biyandikishije bari 36,254. Muri bo 35,393 nibo batsinze, bikaba bingana na 98%. Twareba imitsindire mu bakobwa n'abahungu, mu bahungu bose bakoze 98% baratsinze, hanyuma abakobwa 97.7% baratsinda. Aha naho uramutse ugereranije nk'uko nabivuze mbere, urabona mu by'ukuri umujyo ni umwe, aho abanyeshuri bagira amanota make cyane, hagati ya 0 na 50, ugereranije n'umwaka ushize bagabanutse, ahubwo guhera kuri 50 gusubiza hejuru ukaba ubona baragiye biyongera. Tugiye rero uko batsinze mu byiciro bitandukanye, amashuri ya tekiniki, umwuga n'ubumenyingiro arimo ibyiciro bitandukanye, murabona ko naho bakoze neza, ndetse nk'abiga ubuhinzi 99%, ukaba ubona ko mu byiciro byose hejuru ya 95% abanyeshuri batsinze muri ibi byiciro bitandukanye bigize amashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyingiro. Tugiye mu masomo mbonezamwuga, aha tugiramo abiga abafasha b'abaganga, hakazamo abiga ibaruramari ndetse n'inderabarezi. Aha rero naho murabona ko twari dufite 8,722 biyandikishije gukora ikizamini, muri bo 7,349 baratsinze, bikaba bingana 89.8%. Aha naho abahungu bakoze bose 93.3 baratsinze, mu bakobwa bose bakoze 88.1 baratsinze. Aha ni ugereranije n'uko twabivuze mbere, aha tureba uburyo amanota agiye akwirakwira mu byiciro bitandukanye kuva kuri 0 kugeza ku 10 ugakomeza. Mu by'ukuri nk'uko nabivuze mbere, muri kiriya cyiciro cy'aho abanyeshuri bagira amanota make ugereranije n'umwaka ushize bagiye bagabanuka cyane, ahubwo bakiyongera uhereye kuri 50 gusubiza hejuru. Aha naho ni kimwe, ni associate nursing program ndetse no muri accounting. Iyo wenda hano murabona ko ibaruramari ntabwo twagereranije ibyavuye mu bizamini bya leta by'uyu mwaka n'iby'umwaka ushize, kubera ko integanyanyigisho y'abanyeshuri biga ibaruramari ni nshya, ni ukuvuga batangiye kuyiga bamaze imyaka 3, ntabwo rero wayigereranya n'iby'umwaka ushize kuko ntabwo integanyanyigisho yari imwe. Niyo mpamvu ho mubona hari igice gusa cyo muri 2025 cy'uyu mwaka. Twihuse, murazi ko buri gihe iyo twatangaje amanota y'ibizamini bya leta, mu by'ukuri tunagerageza kureba abanyeshuri bakoze neza. Uyu mwaka rero turareba mu byiciro bitandukanye, aho mu burezi rusange abiga imibare na siyanse, umunyeshuri wakoze neza wahize abandi kurusha wahize abandi bose yitwa Arengerwe Merci Alliance, akaba yiga kuri Cornerstone Leadership Academy, akaba ari ishuri ryo muri Rwamagana, yagize amanota 96.6. Hanyuma mu bumenyamuntu, Kagemana Jean Lambert wiga kuri ES Cyabingo muri Gakenke, niwe wahize abandi muri icyo cyiciro, agira 95.7. Hanyuma mu ndimi, Mugishabayo Jennifer wo kuri Collège du Christ Roi i Nyanza, aba ari uhiga abandi, agira 93.49. Tugiye mu mashuri ya tekinike, imyuga n'ubumenyingiro, harimo Iradukunda Fabrice, harimo ibyiciro bitandukanye, hakaza Nshimiyimana Hakimu wo kuri TSS Tyazo, Ashimwe Philibert Nelly, Gicumbi TSS, Ashimwe Philippe Nelly kuri Gicumbi TSS, Muganza Samantha, MIPC, hakaza Hakizimana Yves, Rwanda Coding Academy, Irakoze Delice, Kisaro TSS, Twatsinze Jean Vianney, Saint Laurent de Gaseke TSS School, hakaza Bisetsiyaremye Obed, Apena muri Kirehe, Twizeyimana Patrick, GS Gasetsa, bose bakaba baragize hejuru y'amanota 91%. Twajya rero mu masomo mbonezamwuga, aho muri Associate Nursing Program wahize abandi ni Gitangaza Raban, GS Gahini. Hanyuma muri ibaruramari wahize abandi ni Nisingizwe Fraterine, EAV Ntendezi. Mu nderabarezi naho dufitemo abanyeshuri bane bahize abandi bitewe n'ibyiciro biga, hakaba harimo Hategekimana Dieudonné, Nyamata TSS, Nyamata TTC, nambabarira, Nshimiyimana Emmanuel, ENP TTC Kirambo, dufite Umukiza Celestin, TTC Muramba, hanyuma na Twagira Umukiza Olivier, TTC Matimba. Nyakubahwa Minisita, abanyakubahwa muteraniye aha n'abashyitsi turi kumwe, ibyo ni byo byavuye mu bizamini bya Leta bisoza amashuri yisumbuye uyu mwaka. Murakoze cyane. Arakoze cyane PS, arakoze cyane umuyobozi wa NESA, arakoze na minisitiri watangije umuhango. Muze PS ko twahoze twicaranye. Mwongere muhe amashyi abana bahize neza kurusha abandi. Umvise ko babaye ibitangaza, mu kanya baraza gushimirwa ku mugaragaro, ariko igihe agashimwe kabo katarabageraho hari abanyamakuru n'abandi bantu baba bafite.